Wow. Shabaye mwiza. Ntabwo nawe mwiza kurusha. Nakonye n'ubusa bimazije kukuyoberwa. Sure. Bebe ndabona tusakomuka. Ngo? Ko wikanze. Shabe, ibyambwiye ni ukuri. Yashiri, nakubwiye ni ukuri. Ndagukunda cyane. Gusa ikintu nakwisabira cya mbere. Tuzigera tubeshyana. Riri, ntabwo nzigera nkubeshyiraho na gato. Sure. Yeah. Urakoze cyane. Kandi nawe ntuzigere umbeshyira. Shiri, ntabwo nakubera. Thank you. Yeah. Urakoze cyane. Yashiri. Kandi nawe ntuzigere umbeshya. Oya, ntabwo nzakubeshya. Ndagukunda cyane. Shiri, ndagukunda. Urakoze cyane. Yeah. Gusa ndishimye cyane. Shiri, nawe ndishimye cyane kuba turi kumwe. Yeah. Okay. Bebe ndabona tusakomuka. Ngo? Ko wikanze. Oh, yeah, baby. Yeah. Ni umuntu tuzana amata. Nese kumukopya ntabwo muyakeneye. Oya, aracyari aho yazanye. Buriya ndaza kuza kumuvugisha nyuma. Mubwire ko agiye. Chini wowe. Iyi ni njyewe. Igiye umukobwa nkunda. Birabura kemera ko nanavyemera ko ari wowe. Shiri, ni njyewe Shiri. Njyewe ni ikibazo. Chizuzi. Nagabyumva. Ni njye Shiri. Reba. Nye mana. Wabyibushye.
oya nawe wikabya ntukabye sibyo uri umeze neza cyane nyine mbona cyo nkurira ubwo kandi cyangwa akakirimo akazi k'imbyino cyane ndabikunze cyane ukuntu ubyina merci tukabyina nta kibazo nta kibazo sure oh my god it's gonna mukangwe Cyiza kwa Mutesi ntabwo bishoboka mfashe umbwire ko ari inzozi ntabwo mbyumva mwana we si Cyiza aziranye na Mutesi koko akubanza nibeshye gusa yaba ari Cyiza koko
Cyiza na Mutesi muri salo.